Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turakomeza rero ikiganiro kuri Rozali. Uyu munsi ngiye kuguha bumwe mu buhamya bwa Rozali. Ko Rozali abantu benshi batekereza ko ari isengesho wenda ritari na ngombwa, niko bamwe bavuga. Ariko buriya kugira ngo wumve ko ari ngombwa mu buzima bwawe nuko uba warayikoresheje kandi ukabona icyo yakumariye. Ndagira rero ngo mbwire abantu bose ko tutakiri mu gihe cyo kuyoboka buhumye. Haleluya. Ahubwo turi mu gihe cyo kuyoboka bukristu. Haleluya. Tukayoboka Kristu kubera ko twamumenye. Amina. Ntabwo tugomba kumuyoboka kubera ko twumvise abandi bamuvuga. Oya, tugomba kumuyoboka kubera ko hari icyo twabonye yatumariye. Turibuka ikiganiro Nyagasani Yesu yagiranye n'abigishwa be. Yarababajije ati, se rubanda bavuga ko ndindi? Ubwo rero bamubwira amazina rubanda bamwita, rubanda nyine rubanda, rubanda kandi barahari bafite amazina bita Yesu. Ati, se mwebweho muvuga ko ndindi? Mwebweho. Ubwo rero muvandimwe, icyo kiganiro ukivane muri Bibiliya ukigire icyawe. Yesu uyu munsi arakubaza ati, rubanda bavuga ko ndindi? Bikira Mariya arakubaza ati, rubanda bavuga ko ndindi? Rozali arakubaza, rubanda bavuga ko ndindi? Ubwo rero hari amadefinisiyo rubanda bashyiraho. Bamwe bazavuga bati, Bikira Mariya ni umugore nk'abandi. Abandi bati, Yesu rwose ni umunyamitwe. Mbese rubanda bafite amazina menshi. Abandi bati ni umutegetsi w'abategetsi, abandi ni umucamanza, bati ni umwami. Mbese hari amazina menshi, amwe ariyo n'andi atariyo, cyangwa se amwe ateye ubwoba n'andi navuga ngo yoroheje. Ariko azakubaza ati, woweho rero. Haleluya. Wowe, wowe, va ku bandi, jya kuri wowe, wowe uvuga ko ndindi? Muvandimwe rero, izina uha Yesu niryo rizatuma wowe nawe mugira uko mugendana. Reka rero tugaruke no kuri Rozali. Ese rubanda bavuga ko Rozali ari iki? Ni byinshi bavuga, ariko woweho, wowe niba warayikoresheje mu by'ukuri uvuga ko Rozali ari iki? Ubwo rero uyu munsi tugiye kugerageza kujya kuri wowe, njyewe, mbese tuve kuri rubanda, kuri babandi benshi bo ku mpande zacu babandi bavuga, tujye kuri batwebwe. Njyewe rero Rozali uko nkurikije ibisobanuro Bikira Mariya yayimpayeho cyangwa se yayiduhayeho igihe twasengaga, mbona ko Rozali ari ubukungu bukomeye cyane. Rozali uyu munsi tugiye kuyita inkuge. Inkuge rero ni ubwato. Mu by'ukuri iyo bavuze inkuge ujye umenya ko ari ubwato. Hanyuma iyi si n'ubuzima bwayo nyine bugereranywa n'inyanja ngari. Hanyuma rero ariko burya uretse n'isi na Bibiliya burya igereranywa n'inyanja nini kandi. Nuko ariko rero iyo ari inkuge ni ukuvuga ngo irakwambutsa muri bwa bwato, bukwambutsa muri ya nyanja, ntuteberemo. Kuko buriya hari Bibiliya ni inyanja ngari, hari abantu bayiteberamo bakagwada, hari abantu bagwa rwose, hari abantu najyaga numva bayinterpreta uko bashaka bikababera impamvu yo kugwa. Wenda reka ntange urugero, kuko nshobora kubivuga gutyo ukavuga uti, yari wize rwose, nanga uri gukabya rwose, ibyo ntabyo wumvise. Narabyumvise pe. Nigeze kuba ndi kuganira n'abantu babandi bita abaprofane, babantu bapinga nyine nyoko, cyangwa se ba bantu bahindura urwenya ibintu by'ijambo ry'Imana. Kandi Bikira Mariya ibyo bintu ikibeho yarabivuze, aravuga ati, ibyo bintu by'Imana babihinduye urwenya, ibintu by'Imana babihinduye ibiparu. Ibyo bintu ntabwo ari byiza pe. Nuko mu biparu rero bateraga, aravuga bati, reka batire Yesu. Yesu yari umusambanyi rwose, Yesu yari umusambanyi. Ngo igihe ngo bamufashe nyine, igihe bamuzanaga umugore wari wafashwe asambana, Yesu muzi ko yakomeje, ivanjiri tubwira ko yakomeje kwiyandikira hasi. Nuko abapagani rero bakabyinterpretamo ukundi.
ibyo mbivuze ari ukugira ngo ntange urugero rw'uburyo Bibiliya abantu bamwe bashobora kuyihindura ibiparu kandi bakanagwa, ariko atari ukugira ngo nsubire mu magambo meza bavuze, kuko si meza ntabwo nayakunze, ahubwo ni urugero nari ntanze kugira ngo icyo mvuga kibe gifite n'ingero. Abo bantu rero njye narababonye kandi bari abantu bakomeye bafite amafaranga, mbese atari ntabwo ari abana, ntabwo ari abana bateraga ibiparu, ahubwo bari abantu bakuru baganira nk'abantu bakuru. Ibyo rero njyewe numvise nyine ko ari ikibazo, ariko hari abantu babifata gutyo kandi bo bakabyemera gutyo, uko ugasanga nibwo buzima bwabo. Ubwo rero reka ngaruke kuri Rozali inkuge yacu. Rozali igereranywa n'akabando k'iminsi gacibwa kare kakabikwa kure. Rozali twayigereranyije n'akanombesho bacucumisha kugira ngo ibiryo byorohe buri wese abashe kubiryaho, ari ufite amenyo ari n'utayafite, bose buri wese agira icyinjira mu nda. Hanyuma Rozali uyu munsi tugiye kwigeranya n'inkuge bitewe n'ubuhamya dufite. Iyi nkuge rero turibuka igihe cy'umwuzure wa Noa, ni mu gitabo cy'intangiriro muri Bibiliya ushobora gusoma. Mu gihe muri icyo gihe rero cy'umwuzure, Noa Imana yamutegetse kubaza inkuge. Noneho rero iramubwira iti baza inkuge hanyuma ujyemo wowe n'umuryango wawe. Noa rero yarabikoze. Bivuga iki rero muvandimwe? Bivuga ngo igihe Noa yari arimo kwinjira mu nkuge, abandi bo bari bibereye mu byaha, ibyo bikavuga rero ko Nyagasani Imana amenyabe hanyuma akabarinda ibibi biba bigiye kubaho, kuko ibibi biraba, ibibi bibaho. Nkaba rero mvuga ni iyo wagiye muri Rozali ikubera ubuhungiro ku bintu byinshi cyane. Ibibaye inkuge ku buryo wa mwuzure nuza kurimbura abanyabyaha, wowe uba wibereye mu ibanga ry'igishura cy'umubyeyi Bikira Mariya, kubera ko umubyeyi Bikira Mariya araguhishira. Hari abatagatifu benshi cyane bagiye bavuga uburyo Bikira Mariya ari umubyeyi mwiza, ndetse bamwe bakabivuga rimwe na rimwe, ndavuga ni bakabivuga wenda mu buryo bwabo banabikabiriza. Impamvu uvuga ngo babikabiriza ndaza kuyisobanura, bakavuga ngo ujye uguma kuri Bikira Mariya ngo koko ngo umunsi wageze mu ijuru, ngo Petero agashaka kugusubiza inyuma, ngo Bikira Mariya ngo azavuga ngo uyu mwana ngo yari inshuti yanjye. Mbo ibyo ngibyo rero impamvu nari mvuze ngo babikabiriza, nuko njyewe numva ko baba babifashe kimuntu, bakabifata kimuntu nk'aho Bikira Mariya mbese ibyo ngiryo iryo banga afitanye n'abo bana be bamwiyambaza riba rizwi nawe gusa. Njyewe ariko nkurikije ikiganiro nagiranye nawe ntabwo ariko bimeze. Njyewe ndavuga ibyo yambwiye ni ukuvuga ngo iyo umuhamagara burya ijuru rirabimenya, ni ukuvuga ngo uri gukomanga heza ijuru rirabimenya, riraguhumurirwa kuko uba ufite umubavu w'ijuru. Haleluya! Uba ufite umubavu w'abeza uguhumura neza. Kabone noho uri inshuti magara ya Bikira Mariya, ariko burya ijuru riba rifite uko riguhumurirwa. Birumvikana nyine ibanga ry'umubyeyi Bikira Mariya ribaho ni ibanga rikomeye cyane, ariko njyewe yambwiye ko iyo umwiyambaza uko wamwiyambaza kose niyo waba uri inshuti ye rwihishwa, burya ijuru uburyegereye. Haleluya! Ntabwo ari kwibira, ntabwo Bikira Mariya aguha ijuru nk'uwibye. Oya, ntabwo rwose Bikira Mariya yiba. Bikira Mariya afite uburenganzira n'ububyeyi mu ijuru. Ntabwo ajya kuguha rero apfupfunya umuntu wa kwa kundi agira gutyo ukajya kubona ukareba arebye mu mweko wakira mwana wanjye ngo hisha. Oya, kera tujya kwiga bajyaga babidukorera. Ndibuka ko hari ukuntu twajyaga kwiga nyine papa wenda akaduha n'amafaranga makeya, wenda kubera ko twari benshi akayadusaranganya, ariko ubwo mama akaba afite utuntu wenda yashyize ku ruhande yabona ugiye nyine ko twabaga turi kurira. Itangira ry'amashuri ni ikintu gikomeye, abana bababarira mbese ibintu biba bikomeye. Ahubwo se ubaye amafaranga mwamaye ubuze koko zageze ku ishuri, ubuze nageze ku ishuri, ubuze ngo yamwitike ngo burya ababyeyi bajyaga bamenya kutwikuraho, wahubwo njye namwitike tuzayikoherereza, kandi wenda nta niyo bateganya kohereza. Ariko kubera ukuntu twabaga tugiye ku ishuri turi benshi byabaga ngombwa ko batwikuraho.
nuko noneho ubwo mama yareba arebye ahantu wiga mbese we yarabyumvaga iyo twabaga turi kurekarama ariko reka mbabwire rero kiwe icyubahiro nabonye ku babyeyi bo hambere abubu ngubu ndahamye ko atari ko bameze ababyeyi bo hambere barubahaga hari igihe papa yaguhaga igihano mama ari aho hafi ukabona nyine ko bimubabaje ariko ntagerageze kuku navuga ngo kukudefanda kugira ngo utaba ikigoryi akakureka bakaguhana akabona nyine ko icyo gihano rwose rimwe na rimwe na akaba bibona rwose ko bakurengagije ariko wamureba ukabona arebye hasi cyangwa se arakwihoreye ariko ubwo ngo yabaga adashaka ko ngiye mama twajyaga tubiganira nyuma ahubwo ko mama ubwo kucyo tamvuga niko ko nabwo abonaga ko ndengana akambwira ngo rega ngo mwana wanjye ngo so niso ngo ugomba kumwoba ngo buriya ngo ngukuye mu gihano ngo watuma utumva agaciro kaso kandi buriya koko naje gusanga ko uko turerwa tuvuye kuri mama tujya kuri nde buriya hari icyo biduteramo no mu buzima bwacu bukurikiyeho nuko reka dukomeze rero nuko ukabona rero agiye ku ruhande akoze mu cyo bita umweko mu mweko rero ukabona apfunduyemo nk'akanote cyangwa se agaceri bitewe nuko byari bimeze icyo gihe ndibuka nyiri muto nigeze gutoragura igiceri cya 50 ariko yari menshi ko naguzemo amapaki abiri y'imigati kandi ndayobora uwo munsi nabaye umuyobozi muri karitsiye narayoboye umwana utaravugishaga neza nabwo namuhaga umugati ntigeze kuyobora muri karitsiye kubera uko kuntu nyine natoragura igiceri cya 50 amapaki abiri y'imigati nahaga uwo nshaka ariko ipaki yaguraga 20 fanta icyo gihe ndumva yaraguraga 30 ibiceri 30 ubwo rero nabwo nari kugura fanta ko twari benshi naguze imigati amapaki abiri ubwo rero kandi nzaguraho igiceri cy'icumi nzagura amapapayi nkima badashobora kumvugisha neza narayoboye icyo gihe ako kari agaciyemo ariko nashaka kubabwira ku mweko w'umubyeyi njya mvuga kenshi ko nabanye na nyogokuru niwe wandeze ubwo rero nyogokuru yari afite umweko munini umweko ntiwamuvagaho kandi uwo mweko naje kumenya ko arimo n'amafaranga menshi abana baramusuraga nyine yari afite abana bakora uje kumusura azanye icyacumi mu gihe turashyira mu mweko mbese umweko wari umweko kuko ntabwo wajya kuburamo ibiceri cyangwa se amafaranga uwo mweko rero w'umubyeyi nabikira mariya arawufite ariko nubwo awufite ijuru rizi ko awufite ntabwo rero azajya kukunoshoreraho ngo reka ngo mishe yezu ngo ko ngiye kugukora we ntabwo ariko bakorana mu ijuru barumvikana mu ijuru barubahana mu ijuru mbese biba bimeze neza reka rero ngaruke kuri rozari iyo uyivuga ijuru rirakumenya iyo uyivuga ijuru rirakwishimira iyo uyivuga mbese ubuzwi noneho rero ya nyanja rero ya mugihe twarebaga twaje gusanga bibiliya ari inyanja iyi rozari rero twamenye ko ifite amibukiro 20 kandi aya mibukiro ni amabango ya bibiliya reka duhere ku mibukiro yo kwishima ndayavuga nyanyuraho ntabwo yose wenda twayavuga yose uko ari 20 ariko reka mvuga amibukiro yo kwishima Gaburiyeli mutagatifu abwira Mariya ko azabyara umwana w'Imana ibyo ngibyo biri muri bibiliya ayo magambo arahari ubwo tugasaba inema yo koroshya kuko bikira Mariya atoroshya ntabwo yari kumva ubukungu bari bamuzaniye kandi yatoroshya hari byinshi nawe byari bimucitse kandi natwe byari biducitse iyibukiro rya kabiri mu mibukiro yo kwishima bikira Mariya ajya gusuza Elizabeth mutagatifu dusaba inema yo gukundana tukumva ko bikira Mariya yahagurukijwe n'urukundo ajya gusura Elizabeth tukabona ko rero natwe hari ubwo tujya gusura abantu utari urukundo rutujyanye ahubwo ari amagambo cyangwa ikindi kintu ariko aho ngaho twe turamubwira tuti mubyeyi wamenye gukunda ugakunda Elizabeth ukamusura ukanamufasha natwe uraduhinga bire yo gukundana ubwo murumva ko tuba turi gusaba neza ubwo tukaba tugiye kuri Yesu Kristo avukira i Betelehemu
dusaba inema yo kutita ku byisi. Impamvu tutita ku byisi rero ni iyihe, nuko ajya kumubyara Yesu yavukiye mu bukene. Nyamara ariko ni umwami, haleluya. Ndetse n'abambi baza kumuramya baravugaga bati hanga havutse umwami. Kandi koko n'ubutumwa bwatanzwe na marayika bumuvuga bwavugaga yuko ari umwami. Ariko nimwumve wa mwami wavukiye mu kavure. Hari indirimbo ivuga ngo aryamye mu kavure, inzu ye ni ikirogo, ukwiyoroshya kwe kuzatuma dukizwa. Ubwo ni ukuvuga ngo umutabazi wacu yavukiye mu kavure mu kirugu cy'inka, ariko kandi ari umwami wa byose. Haleluya. Hanyuma tukagera ku ibukiro rya kane, mu mibukiro yo kwishima Yesu Kristo aturwa Imana mu hekaru. Dusaba inema yo kumvira abadutegeka. Kumvira abadutegeka ni iki? Ni ukuvuga ngo dufite ubuyobozi. Burya nta muntu uvuga Rozali ushobora kuba icyigenge. Reka mvuge ngo ikinani. Nta muntu uvuga Rozali ushobora kuba ikinani ku bantu. Ntibibaho, ntabwo bishoboka. Burya Rozali ituzanamo ubwo bworohe. Haleluya. Tubanza tuba twasabye ingabire yo koroshya kugira ngo tworohe, ariko no kubaha ubutegetsi burya tubikura muri Rozali. Niyo mpamvu rero burya abantu bavuga Rozali bakarengaho bakaba ibyigomeke ku butegetsi, ubwo ntabwo baba bavuze Rozali uko bikwiye. Kuko dusaba inema yo kubaha abadutegeka. Iyo ni ingabire dusaba mu ibukiro rya kane, mu mibukiro yo kwishima. Njye nemera yuko ubutegetsi bushyirwaho n'Imana kandi bugomba kubaho koko. Burya no mu ijuru ubutegetsi bubaho. N'abamarayika bagira abategetsi babo. Mbese ahantu hose ubuyobozi bugomba kubaho. No mu isi rero niko bimeze. Kandi n'ijambo ry'Imana mu ibaruwa Pawulo n'umwanditsi Abanyaroma ritubwira ko tugomba kubaha abategetsi bacu. Ndetse no mu bindi bitabo byo muri Bibiliya batubwira yuko ubutegetsi bushyirwaho n'Imana. Haleluya. Ibyo rero tuhabwa ingabire ikomeye yo kubaha abategetsi muri Rozali. N'ubutegetsi nyine birumvikana tukubaha buri buyobozi kubera ingabire tuba twakuye muri Rozali. Hanyuma ibukiro rya gatanu, mu bukiro wo kwishima, ni Bikira Mariya abona Yesu yigishiriza mu hekaru. Dusaba inema yo kutiganyira kwigisha abantu. Kwigisha abantu rero biragoye mu by'ukuri. Muribuka Yesu baramubajije bate se umuntu nancumuraho nzamubabarira inshuro zirindwi? Nuko Yesu aramubwira ati ntabwo nkubwiye inshuro zirindwi gusa, inshuro mirongo irindwi karindwi, mbese nyinshi cyane. Ngaho mbwira igihe uzazibarira. Wa mirongo irindwi inshuro imwe, mirongo irindwi inshuro ebyiri, uzabizibivamo. Oya, ni ukuvuga kubabarira byuzuye, bitagira mbese inzika, bitagira imbereka. Mbese nutagira inzika ntabwo uzibuka ko runaka yaguhemukiye na none. Muri make rero imbaraga zo kubabarira, imbaraga zo kwihanganira bagenzi bacu, imbaraga zo kugenda nk'aba Kristo tuzikura hehe? Muri Rozali. Ubwo kandi nayo nambi bugera kwishima gusa mvuze ubu mvuza y'urumuri nkavuga yishavu nkavuga yuko uzurasanga mbese Rozali iruzuye. Ariko rero kubera ko n'ubundi nta kitwirukansa, ndumva nzafata akanya nkajya nsobanura amibukiro ya Rozali, iyibukiro rimwe rimwe kugeza igihe wenda nyagasana azabishakira. Ariko ayo mibukiro ndayafite. Bikira Mariya yari yadusobanuriye, reka mvuge niyo mvuge, yaradusobanuriye, yarayansobanuriye, byose ni kimwe. Ni ukuvuga ngo ingabire Imana yampaye yarambwiye ngo nzakwigishiriza kandi nzakwisobanurira. Kuko kuva kera nagiraga ibibazo byinshi mu ijambo ry'Imana ariko nkabura uwabinsubiza. Reka nsubire inyuma gato mu buhamya bwanjye. Nagiye ngira accompagnement spirituel nkiri umwana mutoya. Iyo accompagnement spirituel ahanini yaterwaga n'ibibazo numvaga mfite mu mutima wanjye. Nkajya kubaza padiri. Ariko padiri namubaza ngasanga bimwe arabinsubiza nkumva nibyo, ariko ibindi nkumva nawe biramucanze. Bya bibazo rero nkomeza kugenda mbigira, nkajya ngenda mbitekerezaho, nza guhura rero na Yesu.
igiye yabonekeye muri 98 yanyemereye ko azanyigishiriza akanyiyoborera kandi akanyibwirira. Ubwo rero byatumye ibisobanuro ajyama ama ibisobanuro biruta ibyo padiri yamaga cya gihe, ndetse akama n'ibisobanuro biruta wenda ndavuga kugira uko bamwe babisobanura cyane cyane nk'abapadiri cyangwa bihaye Imana. Iyo bari gusobanura ku ijambo ry'Imana hari ibisobanuro bimwe na bimwe baba badafite kandi ijuru ryampaye, kuko hari nk'abajya abantumira ngo njye kubigisha ariko baravuga bati ubukungu buri muri wowe buratangaje cyane. Ibi nabyo bikaba byerekana ko kw'ingabire y'Imana, kuko ubumenyi usanga umuntu abafite ntabwo ari ubumenyi buba busanzwe bavandimwe, ntabwo ari ubumenyi uwo ari we wese yaguha. Nuko rero nkomeze rero ubwo yangabire rero uko Nyagasani yagendaga asobanurira iteka, uko amaze kunsobanura ambwira ati urabyumvise? Ntindabyumvise. Aho utumva mbaza nkamubaza, Yesu ni umwigisha mwiza, yego ni inshuti yanjye, ariko ni umwigisha wanjye. Nuko ubwo rero mwumva nabyumvise ati maze uzabisobanurira abandi, kuko nabo bagenzi banjye nyine ngo nabo baba bari mu rujijo nk'urwo nawe wari urimo. Avuga Nyagasani nibyo koko uzi ko ibi bintu nabibaje runaka padiri runaka, mwumva nta kintu nabisobanuriyeho. Ubwo rero nuko nguko natangiye kujya nsobanurira abandi rimwe na rimwe, ndetse abo nsobanurira bakandika bakavuga bati ibi bintu birakomeye njyewe sinabisobanukirwaga. Mbese byagiye bituma mu by'ukuri bwa bukungu Yesu yagiye ampa bwagiye butuma haraba ari ibisobanuro byinshi, hari abantu benshi ngenda nganiriza bakabikunda ndetse bakajya babyandika. Hari n'abapadiri bajya banganiza bakambwira bati inyigisho zawe tuzikuramo omeri. Omeri ni ukuvuga inyigisho ya padiri. Ubwo rero muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, icyo navugaga nuko yangabire Yesu yampaye yo kuvuga nyine, kuko iyo turi gusenga araza akanzamo nkavuga n'uwaroho w'Imana nyine akaza akantera akampa ibisobanuro. Ni uko nguko rero yasobanuye amibukiro aciye kuri jyewe twari turi gusenga, none navuga ati muvuga Rozali ariko nkabona ko mudasobanukiye ubukungu buyirimo, ati niyo mpamvu nje kubasobanurira. Ubwo rero niyo mpamvu narivuze nti aya mibukiro aho kugenda tuyanyuraho twiruka, ndifuza yuko twazafata umwanya nkabasomera amagambo ijuru ryampaye kuri buri mibukiro. Ubwo rero Nyagasani azadushoboza, kuko niwe udushoboza byose. Ijambo ry'Imana iravuga ngo ishobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Azadushoboza, ariko mbere yuko adushoboza cyangwa mbere yuko tujya muri amibukiro, ndagira ngo mbahe ubuhamya butoya bw'ukuntu Rozali yantabaye, kuko navuze nti nyivuga kubera ubuhamya bw'ibyo nabonye. Rozali nagiye ndwara indwara nyinshi zikabura umuti. Ndibuka ko nigeze kurwaza umuntu noneho arwara ibintu munsi y'ikirenge babyita ngo intongi, ngo nta muganga, mbese tubura muganga wabyo. Nafashe Rozali ndayivuga nyivuga iminsi itatu ikibazo kiba kirakemutse umuntu arakira. Hari n'ibindi byinshi cyane ariko cyane bikomeye nibyo muri cyagiye nari ndi mu ishuri ry'Imana. Rozali yarantabaye cyane. Rozali yambereye nk'ikiringiti niyorosaga. Rozali yambereye umumararungu. Nubwo ndi umumararungu ariko nta mumararungu w'imarirungu, nta mudogiteri, nta muganga wivura. Yambereye rero umumararungu ko yaranganirije igatuma numva ntari njyenyine. Yewe Rozali umva. Hahirwa bavuga Rozali bafite amahoro. Hahirwa bavuga Rozali uzabatabara. Rozali muririmbe, Rozali murate, muratire abatakuzi. Rwabavuga Rozali. Ubwo rero tuzakomeza tugende tuganira muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru ku bukungu bwa Rozali ndetse n'umubyeyi Bikira Mariya. Gira amahoro ya Kristo rero ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.